Mukuru wanjye, njye nitwa Alfred Ntakirutimana, wowe witwa nde? Ngabonziza Yonasi. Garakura wari uhagaze, eh? Ngabonziza Yonasi. Yona. Karame. Muri kariya kabari wari urimo muri iryo joro, vuga cyane ariko. Wakoraga iki muri kariya kabari? Nari ndi gucuruza. Byagenze ute? Tunyure mu make uko byagenze. Uriya musirikare yaje ryari? Yahageze bimeze gute? Yaje nka saa 3, yaka udupeti tubiri. Dupeti Mützig. Aratunywa, arangije mwishyuza yanga kunyishyura. Ubwo nyine aratutuka, byakoze nawe kubera ko boss yari ahari, aramubwira ati: "Se wampaye amafaranga?" Rekurizwa ariko, rekurizwa uvuga nk'uko usanzwe uvuga. Aramubwira ati: "Wampaye amafaranga?" Ngo: "None se ngo ntabwo wanguriye?" Bati: "Njye nta kintu nigeze nkugurira, muha amafaranga, dore n'uwo ni umukozi." Abatutse boss. Abatutsi iki? Aramututse ngo nyine mbwe ngo ugomba ngo nimba ngo wanguriye akapeti ngo ugomba kukishyura. Boss nawe ati: "Njye nta kintu nigeze nkugurira." Yavugaga ko boss wawe yamuguriye. Nibwo avuga ati: "Njye ntabwo ndishyura," ati: "Ni wowe wanguriye." Byaje nyine komeza twumve ko mwagumye mu kabari, boss yaje kugasohokamo, ko yatapfuye, we kutapfuye, ko yishe abari barimo, we kutishwe. Nyine yahise akimara kuvuga gutyo yahise agenda. Twarasohotse tujya hanze, tumaze kujya hanze Baramukurikira. Bisa nkaho nyine Oya, vuga uko byagenze, ntabwo ari bisa nkaho byarabaye. Byagenze ute? Mwaramukurikiye, mwaramutukaga, mwararwanaga, byagenze ute? Twahagaze hanze, nibwo nyine kubera nari ndi kugumya kumwishyuza turatukana, dutukanye. Wamututse ngo iki? Ntabwo ari njye wamutukaga, yari ari kuvugana na boss, aramubwira ati nyine timuha amafaranga, n'uwo ni umukozi, ati ntugende utamwishyuye. Nubwo nyine kubana nawe n'umujinya wose, bari bamaze gutukana, ahita agenda. Agiye hashize nk'isaha ahita yongera aragaruka, aza atwaye n'imbunda, aribwo yasanze turimo nyine abari barimo arabara. Byari bigeze saa ngapi? Hari saa 7. Saa 7 z'ijoro. Nibwo yagarutse. Ye, nibwo yagarutse. Hari harimo abantu hangahe mu kabari muri uwo mwanya? Muri uwo mwanya twari turimo turi batandatu, abandi babiri bari basohotse bagiye kwihagarika. Hari abantu bavuga ngo yashatse kubishyura 4000 ngo ari kuri telefone ngo muranga. Yashatse kwishyura kuri telefone muranga? Oya, ni ukubeshya. None se ubundi yarangaye bari kumwishyuza? 600. 1600? Eh. None se yangaga kwishyura kubera iki? Sinzi impamvu, yavugaga ko ari boss wamuguriye, niyo mpamvu yangaga kuyishyura. Bari bazanye na boss? Oya. Yaje mu kabari yasinze? Yaje yasinze, sinzi aho yari yanywereye, yinjiyemo yasinze. Wowe ukimubona cyangwa umubona, mwari mwamenye ko ari umusirikare? Twari tuzi ko ari umusirikare nyine kubera ko yakundaga kuba ari mu isati. Wamenya ibitutsi baba baramututse? Hari abavuga ngo boss yaramubwiye ngo genda, ngo uzavugwe mu ishyamba uzerera. Ibyo byabaye byarabaye? Byagenze ute nyirizina? Boss ibitutsi yaba yaramututse waba ukibyibuka? Ntabwo na ibyo byo mu ishyamba, ibyo byo mubwira ngo azagwe mu ishyamba byo ntabyo numvise amubwira. Hari abavuga ngo mwaramukubise. Oya, nta muntu wigeze umukubita nawe. None se mwe mutekereza ko umujinya wutewe n'iki? Ubwo wenda hano ntihabuze beef wenda bari baragiranye, sinzi, ariko nta muntu wigeze umukubita nawe. Wabonaga baziranye na boss cyangwa uko wabibonaga, wabonaga basanzwe baziranye? Abaziranye nyine, yamubonaga mu isatere gutyo, uretse ko rimwe na rimwe nyine yakundaga kuzamo akagura n'ako gapeti agahita agenda akajya ku kazi, ariko nta kundi kumenyana kundi nyine. None kuki utapfuye rero? Twe twari turi kumwe nabo mpagaze muri kontwari, kubera ko nyine yinjiye mu ruzi n'abo ngabo twari duhagararanye, ariko njye mpagaze muri kontwari. Noneho abarashe uwa mbere, twese nyine duhita twumva turahamutse, nanjye kubera ko mpita nisha kuri kontwari, mpita ndyamamo hasi. Ubundi ubwo nyine arasoma ngabo twari turi kumwe bose arabarangiza, nanjye ndyamye muri kontwari. Ubwo amaze kubona nta muntu n'umwe ukiri kugamba, nta n'ukiri guhumeka, amaze kubica bose aba arasohotse yegekaho. Ageze mu ikaritsiye areba ko nta muntu umuruzi, kubera ko hari umukobwa bita Nyirabukara yari ari kumurebera mu kirahure, abonye nta muntu umuruzi. Ahita yongera ahita agenda. Yamaze kubica asiga akinze? Yasize yegetseho. None se mwari bangahe ni mu kabari, kutambwiye umubare wari urimo uwo mwanya? Umwanya twari batandatu. Noneho wenyine warokotsemo? Mm. Bosi wawe se yari arihe ko nawe Yari yataye. Yari amaze gutaha? Mm. Noneho rero ikibazo kirimo ahangaha kiribazwa ngo kugeza ubu hari abantu bavuga ngo mwashyogoshanye ngo ku bintu by'indaya, ngo biki n'ibiki. Oya, ni ukubeshya. Mm. Ntabwo mwigeze mumushogosha muvuga ngo mwamuriye umugore n'ibiki? Oya. Icyo kiganiro nta cyabayeho, ntacyo. 1600 yakwishyuzaga, nako wamwishyuzaga, nicyo cyamurakaje, cyangwa bwo hari ibitutsi mushobora kuba mwaramututse? Ibyo bitutsi bindi njye ntabyo njye icyo nari ndi kumwishyuza ni amafaranga 600 nari ndi kumwishyuza. Ibyabaye wowe warabibonye. Ese ubu uri kumva umeze Neza, ariko nyine ntabwo ari cyane. Ndabona ufite igihunga. Ni cyabura. Hari inzego zakuganirije zikubaza kuri ibi tuvuganye? Ejo. Ibi umbwiye nawe nibyo wababwiye? Mm. Hari ikintu rero kugeza uyu munsi nanjye ntariyumvisha: umujinya watumye aza kubarasa watewe n'inzoga, watewe n'ibyo mwamubwiye, watewe n'uko mwamusuzuguye ku mafaranga 1600, watewe n'iki? Sinzi, nanjye ntabwo namenya icyabimuteye. Wowe nk'umuntu wamubonaga se, wumvaga wowe uko wabibonye, wabonye uko agiye ubu ntagiye kugaruka, ntabwo wabonaga ko ari bugaruke? Ubwo se ntari kubibwirwa n'iki nyine ko yagiye nk'utashye, hashize umwanya nyine tukabona aragarutse, agasanga nyine arimwo turi batandatu, batanu, akabaraza akabona ibyo usigaye.